Turabasuhuje rero inshuti zacu z'akadasohoka, ahangaha ni ku Muvumo Online TV, tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Amakuru tugiye kubagezaho uyu munsi rero aka kanya, mu minsi itatu ishize mu cyumweru duherereje inyuma, mu mujyi wa Rubavu, hariya i Rubavu murahazi mwese, hagaragaye inzoka idasanzwe, inzoka nini cyane idasanzwe ndabarahiye. Bivuga ko iyi nzoka yari iturutse hariya mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, n'ubundi hariya rwose muri Kongo, hariya hahana imbibi na Rubavu niho yari iturutse. Niyo makuru rero, niyo makuru tugiye kubagezaho muri kano kanya. Iyi nzoka nini cyane turagenda tuyibereka ku mashusho. Ni inzoka irenze kuba inzoka, abanyamakuru bamwe babuze uko bayivuga, bavuga uruyoka runini. Ni uruyoka runini rwagaragaye hariya mu mujyi wa Rubavu rwose rurimo rugenda. Ni ukuvuga ngo igice cyo hejuru ni inzoka, ariko igice cyo hasi imeze nk'umuntu rwose. Ni inzoka yari yambaye inkweto izi ngizi zashingaraje gutyo, zimwe zirezire, ifite amaguru neza. Igice cyo hasi imeze nk'umuntu, ariko hejuru ni inzoka. N'ayo makuru rero niyo tugiye kubazanira hariya mu mujyi wa Goma. Bati tugushije ishyano rikomeye cyane. Hariya Rubavu rwose baje kuba bavuga bati ibi noneho ni ibiki, isi irarimbutse igeze ku mpera. Ni mu minsi iyi ngiyi itatu amakuru yagiye acacana ku mbuga nkoranyambaga ahantu hagiye hatandukanye, ariko noneho natwe turavuze tuti reka hano ku Muvumo Online TV tubasangiza iyo nkuru rwose. Abanyarubavu baravuze ati ishyano ricitse umurizo, noneho ibi birakomeye, ibintu bimeze nabi. Ese mama n'isi igiye kurimbuka, bigenze bite? Aba banyarubavu baratangaye, abaturage rubanda nyamwinshi barahurura, baravuga bati ibi ngibi ni ibiki? Ibi byo biteye ubwoba. Ni ibintu byari biteye ubwoba bikomeye cyane. Inzego z'umutekano zarahanyarukiye, ziza guhumuriza abaturage bati iri shyano rivuye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Iriya nzoka rwose niho yari iturutse mu mashyamba ya hariya ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, iraza no ku butaka bwa Rubavu ngo ba. Abanyarubavu bifashe inkwenene, bifata ku munwa, baravuga bati isi irarimbutse, twabaho twakabaho ntabwo turabona inzoka imeze nk'uku nguku. Uru ruyoka ruyoka runini cyane, rugaye, rurerure. Igitangaje rero, igice cyo hepfo neza cyari gikoze nk'umuntu. Abaturage barahuruye, barahurura imbaga nyamwinshi hari abanyarubavu. N'ubu ngubu ugize utyo ugafata telefoni yawe, hari umuntu w'i Rubavu muziranye, ukamuhamagara uti ese aya makuru turimo tugenda twumva ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye nibyo koko? Nibyo rwose. Abanyarubavu bakubwira bati ibi ngibi byaje kuba byadutangaza, twabonye ishyano ryacitse umurizo, akaga gatembera muri Rubavu, ibintu bikabije cyane. Rwa ruyoka runini nk'uko mugenda muza kugenda murubona ku mashusho, rwa ruyoka rwose runini. Abaturage baratangaye, baravuga bati ibi ni ibiki muri Rubavu yacu? Ese mama ni ibintu biturutse mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, biterereye u Rwanda rwacu, by'umwihariko hano mu karere ka Rubavu. Ibi ni ibiki? Nk'uko amakuru akomeza bivuga rwose, hariya mu gace gahereranye igahana imbibi na Rubavu niho iyi nzoka yaturutse. Hanyuma abaturage bagiye kubona, babona rwose iri rwagati hariya mu mujyi wa Rubavu. Iki kiyoka kinini cyane giteye nk'umuntu, igice cyo hasi cyaje kuba cyatungura cyane abanyarubavu. Barumirwa, baravuga bati ibi noneho bibaye ni ibiki? Aho iki kiyoka cyakomeje kigenda cyitembereza aho ngaho, abaturage baratitira. Ibi ngibi bikomeye cyane.
bikomeye cyane. Baravuze batese ni ya madayimoni bajya bavuga agenda ku manywa y'ihanga atembera. Ibintu byabaye akayoberane, ndabarahiye. Abanyarubavu baravuze bati ibi noneho ni ibiki, ibi ni ibitunguranye. Ese ni ya minsi y'imperuka igiye kubitwegereza, bimwe Bibiliya yagiye ivuga abahanuzi bakagenda babihanura bati mu minsi ya nyuma y'imperuka hazaba ibi n'ibi. Abanyarubavu bavuze ibintu bigiye bitandukanye kuri uruyoka runini rwagiye rwitembereza hano mu mujyi wa Rubavu. Haje no kugaragara nanone ikimodoka nanone kinini cy'igikamyo cyari cyikoreye nanone uruyoka runini cyane. Muri Rubavu baravuze ati bise byo bimeze biti, ibi turimo tubona ni ukurota, ni amakuru mpamo, bimeze gute? Ni ibintu bikomeje rero kuba byatungurana, bikaba binakaze cyane muri ino minsi. Bavandimwe bacu mudahema kutwumva, nyine murabizi tugenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye muri sociabilité, no kuvuga ngo mu bijyanye n'imibanire y'abantu n'ibintu, mu bukungu, no kuvuga ngo economy, naho tukagenda tubabwira uko byifashe hagiye hatandukanye. Tukagaruka mu mutekano na diplomasi, mu bubanyi n'amahanga ndetse na security, hanyuma tukaza no muri politiki, tukagenda tubagezaho amakuru agiye atandukanye. Ubu rero inkuru y'aka kanya turimo tubagezaho tunyuze muri sociabilité, mu birebana n'imibereho n'imibanire n'abantu n'ibintu n'ibisimba. Iki kiyoka rero cyaje kuba cyatangura benshi ubwo cyagomezaga kibwanagiza hariya rwagati mu mujyi wa Rubavu. Abaturage baratangaye cyane, biyambaza inzego z'umutekano bati ni mudutabare, twatewe kuva twabaho, twatwitwa twebwe. Iri shyano ricitse umurizo hano muri Rubavu ntago ryari ryegeze kubaho. Baravuga bati rero iki kintu n'ubundi iki kiyoka cyaturutse ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abaturage baravugaga bati, biyemera bati, basaba abayobozi ati nimudufashe, inzego z'umutekano zirimo polisi, iri shyano muryohereze muri Kongo aho ryaturutse, kuko turabona ibintu biza gukomeza kuba nabi. Ariko abaturage bagenda bahamuka bagira n'ubwoba. Uwabibonye byose uko byari bimeze hariya muri Rubavu yifashe inkwenene n'icyoba cyinshi cyane, ku buryo hari abaturage bahariya muri Rubavu bagiye baduha amakuru batubwira ko umuntu wese iyo yibukaga icyago yabonye yarahamukaga akagira ubwoba. Kuva twavuka isi yaremwe, Mana yanjye, ibyo twabonye tubirebesha amaso ntitwari twabibone. Ntabwo twari twarigeze tubona ikiyoka giteye nk'umuntu, igice cyo hasi hejuru ari inzoka. Niko bimeze rero. Mugende munyarukira ku kinyamakuru cyanyu Umuvumo Online TV, mugende mwiyumvira amakuru. Tugenda tubagezaho amakuru atandukanye ari mu buryo bw'imibanire n'abantu n'ibintu, tutaretse kugira ngo iyi nkuru tureke kuyibagezaho muri abantu bacu, kandi tubana igihe cyose. Niyo mpamvu ibivugwa cyangwa ibigezweho tugenda tubacukumbura tukanabasesengurira, tukababwira tuti bantu bacu, mujye mumenya uko ibihugu byo mu biyaga bigari ari naho u Rwanda ruherereye byiriwe nuko byaramutse. Ni mu bwo buryo rero twari tubazaniye ino nkuru y'akamaramasa, inkuru itangaje kandi inateye ubwoba mu byabereye hariya i Rubavu. Tubibabwiye mu ncamake ariko namwe
Rubavu ni hafi aha ngaha, mwabaza amakuru mukajya mumenya uko ibintu byagenze, nabwo n'iki kiyoka uko byarangiye. Twebwe amakuru twari tubashije kubabonera nayo ngayo. Cacaho, amakuru yacu nakagaruka. Muzi ko tugenda twitsa ku ntambara zihuza umutwe wa 23 n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. N'iki kiyoka rero kikaba cyari giturutse hariya ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni Rubavu ngo ba. Tubasezeho rero mukomeze kubana n'Umuvumo Online TV. Indi sango y'amakuru ni mukanya. Cacaho.